Niko uretse nze nkuzanira wa mugabo ariko nzanira rwose urongera kungora. Dore iyi nkuzaniye Kigali umufungo ubugura 300. Haguruka. Ndakize. Banzume. Barubwiza ukuri ubu ngo nzabona umugabo mbwiza ukuri. Nzakwirongora. Bayita chef. Iri Kigali tugiye nuko navuye kera ariko ubundi bayita chef de poste. Ratuva nanjye nkubwire je bayita kavamugi deje nyine bayita ereka nanjye nivuga kuki wivuga wenyine kuri chef de poste natangiye we mu cyaro. Naho ngeraho titre yawe ngende chef. Kunywa urwagwa nza ku mwanya wa mbere. Kurira insina nza ku mwanya wa kabiri. Nzakugurira akabyeyi. Kwiba ibijuma n'ibyumbati uzikunze kubyiba. Ukaba Kigali gukora iki? Nta n'imyenda najyaga nambaraga ibikoti. Bishaje n'ibikabutura by'umukara bitaye. Nini? Mubaze. Iyi ni rubebe. Yanyibiye ngo icyo bita boxer kwa Karisa anyibira. Anyibira n'ipantaro. N'aka gashati n'asare banatambaye neza. N'ibyanjye mba nanitseyo. Uyu nguyu. Agiye Kigali kwibaza. Jose, chef de pondayi. Amayi ngandasi. Chef de pondayi ngi Kigali kwiba. Ahubwo sister tugende we nawe nzagukiza. Nari tugende nzaguha akazi. Chef de ponde. Wenda baramakazi ngewe. Bageze mu ibambiro. Ninde wabusindishije twasa? Mama, nguyu wamubonye wa Mungu wawe wamubonye. Njyana gake uzi ko wagira ngo ni mama yarambwiye ngo usigaye ngo uri umukire nyoko wawe gusa uri Kigali none ndebera ibintu ubu urimo uri unsebya ahubwo jya mu mugongo mu cyo. Oya ubu se nijya mu mugongo ngiye uranshobora nawe ndeba. Jya mu mugongo. Nese ubu ngubu uri amafaranga wakoreye muri Kigali ni ibyo ngibyo uri kuyakoresha. Wirirwa unsebya muri uyu mudugudu wose. Barubwiza ukuri ubu ngo nzabona umugabo mbwiza ukuri. Nzakwirongora. Mama ntabwo yarabyaye gusa ko nanjye yajya abona nasinze tugende. Wagutera mwana utuntu icupa ryanjye rica neza. Ngo ndi umuki. Ibyo ni ibiki? Ibyo ni kubabwira ngo amafaranga nawe ugiye muha ndebera nawe ibintu barimo. Mama mwiza nkunda. Mama mwiza cyangwa umugongo mama nk'umunye. Reba mama bivuga. Mwana we nawe ujye undebera reba isebe nagize. Abashefu nuko tubaye. Nawe reba. Nawiniga mwana wawe. Reba nawiniga ngo shefu nawe. Iki ni iki? Reba nawe reba Inkweto uzambara mu mbavu. Wabaye iki? Ubu ni ugusinda gusa. Ye baba mwana we. Mukuye he? Mukuye. Cya kinyazigoni kavamo. Nicyo cyabimuteye ndebera nawe reba inzoga ibitindi gasani byose we ubundi. Oya zana nyine ngufashe. Mu gacupa keza. Zana ngufashe. Mundeke nigire kwiganira mama abashefu Kigali nuko tubaye. Abashefu nuko tubaye. Ntabwo mbyemera mujyane nawe. Abashefu nuko koko mubayeho. Reba nawe ngo ni abashefu ubu nzagera nzamujyana nawe nzamujyana yewe. Unabyaye chef de ponde. Nuko muri Kigali bangiriye icyizere bangira chef de ponde yo mu mujyi wa Kigali. Nakubwiye ko namuguriye telefone. Na telefone nakuguriye. Wayiguze. Sinayikuguriye. Wayiguriye. Sinakuguriye. Nigere kwigana. Wabyaye. Mujyane kuryama. Amafaranga uzajya ugira amafaranga. Musaza wawe aragukunda. Hano muri no. Se wowe urabihangana. Sha ndashaka inzu y'icyumba na salo irimo parafo, irimo amarange, ibintu nk'ibyo nyine. Inzu iri smart. Iya, inzu irahari ariko urayishura amezi 2. Amezi 2 ya? Nta kibazo. Amezi 2 ndayaguha rwose. Kanyaguye kuri telefone. Sawa. Okay. Nayohereje. Yakugezeho? Ndabona yangezeho. Reka tube dukomeje njye muri iriya nyubako. Ese inzu ni iyawe? Ya, inzu ni iyanjye. Okay. Okay, wowe urabu inzu ni iyawe. Cyane ibi ni smart nyine tuzabana. Okay, nawe. Urabugezeyo ngenda ngiye ku nyubako hariya ngiyeho. Okay, nta kibazo. Buriya abashefu b'i Kigali ni kuriya babaho. Siko ngiye gusenga Imana ikamuvana i Kigali akaza kuba umushefu wo mu cyaro. Mama wiriwe. Wiriwe mwana we. Mama kuko numva uri kwivugisha byagenze. Nta gahinda kenshi mfite. Gahinda k'iki? Umwana wanjye nari maze kwishima ngo abaye umushefu tugiye kuba abakire none agiye kwicwa n'inzoga. Wowe ntawe winiga ntabwo munsi. Uza ejo bundi. Izi ni yankoreye impundu i Kigali nagiye kubona mbona nciye muri ka kayira tumwe tugiye ncamo haruguru bacuruza. Manutse nsanga yasinze mama. Niko uretse nze nkuzanira wa mbwa we ariko nzanira rwose urongera kungora. Dore iyi nkuzaniye i Kigali umufungo ugura 300. Haguruka. Ndakize. Banzome. Oya mahe gato mahe. Ihore. Ndi ndayiguhera i Kigali. Kanyitware ndabizi uranyiruka inyuma. Ndabizi uranyiruka inyuma. Nari. Napfa kujyana beke. Ibishyute. Ngo we nzarigira nabi. Manje reka nisubire mu cyaro dore no kunshegukana. Reka unagura bishye ndagafasha. Uyu nguyu uratwica tutaragera i Kigali. Wibeshye ugasoma ku mazi ho gato. Wahita ukurabya. Nese kutari n'ihene kugereka ku bishyimbo. Uretse uryoha. Ujye usoma ku tuzi duke. Urahita uba nk'ihene za cishwa tugenda ariko. Hakuze urugendo dufite. Urugendo dufite aho. Wihanga. Kigali nitugerayo ndamushakira akazi nawe uzagaruka wete. Reka nkubwire impamvu nkwemera. Wanyibiye imyenda ya Kalisa. Sinayibye se ubwo se ugiye wambaye ishati nziza. Reba none uri kweta. Nkurusha papa. Nzahera kwisherega izashira nitugera i Kigali. Wowe tugenda ubundi. Ariko bya bishyimbo twibyo birekeremo aho. Twa dutelefone twa mukecuru. Reka seka mubaza mukecuru ko twamutaye. Sinzasubira hatazaniga agatelefone ke ubushyimbo bwe yambuto yashyushya. Ibyo nibyo nashaka. Yashyushya. Nose si birimo aho. Reka tubigurishe mbone ibyo kurya. Oya, bishyuha gusa ushaka kurya none. Ubu se nugera i Kigali uzajya. Nugera i Kigali uzajya. Nzapfire mu nzira. Nzapfire. Uyu muteto ufite. Ndabizi nugera i Kigali. Nose ndabona mushiki wanjye basi ukagiye i Kigali. Yagiye i Kigali. Ndamubona. Ubwo yabaye indaya mu migina. Nose mu migina siba mu gasozi. Imigina igihomora cyo mu migina. Humura muzahuzwa muzahuzwa n'agahinda. Mama ndaje nsanga yasinze. Anje amagaye kumeka. Nabibaza umuntu uri kugenda utandabirana ngarambika. Mama amafaranga ujye umwanja mbikubwira. Nakubwiye ko ntayo muha. Aba yakuye mama. Yabizi he? Yabizi jewe ahantu yakura. Ugiye naha umwana wanjye amafaranga ngo mugenze kuri ko tugiye gutera imbere numva ngo chef de pone nanjye nkora ibintu tugashyira hamwe tukanagufasha none mama musaza wanjye ujye ubona ni amafaranga ujye umunsi ujye umbwira mama nyakuye he mama musaza wanjye ni umujura muri Kigali sinabikubwiye cyagiye ukabyanga ni umujura ushaka kubyemera ni umujura umushefu ariba abashefu se si bo biba. Bariba mama ni umujura mama kandi ujye ubyemera njya nkubwira ibintu ukabyanga kandi nibyo. Nyiramwe umwana wanjye ngomba kumusengera agakira ubujura niba yiba. N'ubundi ngewe numvaga nshaka ko asubira mu ishuri nibura akajya kwiga imyuga. Ngomba igihe cyose azazira oya nako ngiye gutangira musengera atanahari. Ako ni nabyo mama. Ngomba kumusengera akaza agasubira mu ishuri akajya kwiga imyuga nta bundi buryo. Mama niko bimeze rwose umusengere umva ubyo azajya ni Kigali akongera gusubira muri kakazi kiwe akaba chef de pont ari umuhanga ariko afite n'umwuga yize. Ngomba no kumushyira no mu ishuri kandi nkamusengera akava ku nzoga. Ntabwo nshaka ko aba umushefu w'umujura kirazira. Abe umushefu nk'aba bashefu ba gitifu bacu n'aba mudugudu bacu. Yego mama nibyo nshaka uzafashe tumusengere. Nibi ujya Kigali uretse Kigali simibuka neza ko narimbwa ngo ndahunahuna se uba witonze. Ikibazo cye cyakemutse Kigali nahibutse nubwo mperuka mfite imyaka 5 n'uki n'ukwezi namaze ukwezi kuzitatsura Kigali inzara rero ndacyayibuka. Inzira ry'i Kigali bavuze ko imanuka ntabwo izamuka njye ahubwo ndagiye Kigali ndamanutse. Yewe have karindagira wowe tugenda turazamuka rwose oya inzira ry'i Kigali iramanuka. No muri Bibiliya handitse ngo urumva inzira ijya mu ijuru izaba ifunganye ngo ni ukuzamuka. Inzira ijya mu ijuru izazamuka kuza ubwe imanuka. Reka tubaze uriya mukobwa vuba tujye kumubona. Si inzira ry'i Kigali ni iyi ngiyi noneho nagira afunga. Aya turazamuka. Mani, wowe inzira ijya mu ijuru irafunganye. Wowe uri chef de pondaye. Urashaka kwiyoherereza ubuzima. Erega Kigali ni nko mu ijuru. Mu ijuru habaye byiza gusa. Agacupa kazabaye. Unyibukije urwagwa. Ariko uraba imisatsi y'imyeru, ni imihondo n'umweru. Ndabona ariko ari mwiza. Zarirarangiye, atanambona k'ibyumba. None se urajya mu usubize iwanyu se? Oya, hari binyine. Hari binyine. Cha iyi ni inzira y'umusaraba. Niyo Yesu yazamutse agiganira. Afite na cya gitebo. Mana Yesu nijoro ndakabura amabere mushiki wanjye. Sister twa waremwe ko nta nigiye kureba ibintu irabanza ikabitekerezaho. Mva serata tukwibariza. Waturangiye ndemeruka i Kigali ejo bundi ako narahibagiwe. Waturangiye inzira. Acyawanya ngo ko umuntu bakina Kenya.